wakoze subscribe ndagusuhuje cyane kandi nawe uri kureba ino episode niba utarakora subscribe this is your time gukora subscribe ndetse ukareba n'ibindi biganiro byabanje uhita ugumana na Aware afite ibishonje nitwa Plati ariko murabizi buri munsi tuba dufite episode dufitiye umwe mu bantu bafite impano tuba tugomba kuganira nawe tukaganira ku bikorwa byiwe ndetse tukanaganira aho inspiration cyangwa se impano yiwe icyo bimaze kumugezaho ndetse icyo ishobora kuba yafasha abandi you know it is the one and only in Fitano mu ino nyubako bamwita DJ Gauti welcome to Bridging yeah man thanks yeah. bro thanks yeah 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 okay it's your boy DJ Gauti huh? around you I feel so fine every time I see you I feel so proud You're the girl that I wish to be mine Every time I see you I feel so proud, yeah Around you baby ndagura around Ndashyirwa ngukuye mu gikundi Tubyinane babiri ku ruhande Hafi yawe hafi yanjye nk'ino n'ikirenge Ufite ubwenge baby ufite vibe Ukunyegera umfata njya ni call kara Zero distance in the photo time Ndafata akanya ngututeshe umenye ko Hafi yawe around you baby ni fine Ufite ibyo mbona nkabura control Baby, we need a thing, money cross Fit the arm, I see N'umukobwa mwiza kunda Hennessy Babiri mu muvure nk'ibimane Abenga twenganye nawe do twenga Twenga When I'm around you, baby When I'm around you, yeah. When I'm around you. Yeah. welcome. You know, welcome to the show. Thanks, man. Okay, this is a music fresh. Yeah, really fresh. The fresh sound. Nishimiye kubana kwakira kuri Aware TV show ndetse n'abantu bakoze subscribe ndetse n'abantu bakurikira ibiganiro bya Aware TV show. Buri munsi dufite impano nshya, dufite byinshi tugomba kuganira. Ni byiza rero kuba nabonye n'indi mpano. Ariko test ari rumba rap, rumba dance hall. So music yawe yatangiye ryari? Music career yanjye yatangiye bwa mbere nangira music ni kera cyane kuko ntabwo natangira exact time ariko ubundi mfata decision ngavuga ngo ngiye kuba umuhanzi byatangiye mu 2018 yeah like a DJ Gauti aba DJs benshi bakunda gukoresha abenshi bakunda kurimba dance hall wenda ari umuntu rappers ariko wenda inspiration za dance hall cyangwa se kugira ngo ibitekerezo byo kurimba dance hall ufate uwo mwanzuro byaturutse ku gihe yeah ni ukuvuga ngo yeah as a DJ urabizi bisaba kugira ngo dance hall urabizi n'injyana ibyinditse wenda especially muri dance wenda dance hall tumva ko mu kabari cyangwa hehe ariko ni ukuvuga ngo no mu buzima busanzwe dance hall it's a rhythm ni ibintu biba biri ku mutima ya ni ukuvuga ngo njyewe uburyo nakuze kugira ngo nkunde dance hall bwa mbere njyewe nakundaga kumva abahanzi bamwe baririmba dance hall bakomeye ariko nkumva nyine niyo njyana ifata hano ku mutima to then that's why I decided ndavuga nanjye ko nari trying kenshi ndavuga nanjye why can't I yeah ubwo nibwo nanjye na join in the dance hall gusa nyine dance hall ku mutima umwe muri verse zagufashe kuba wawenda waririmba dance hall naka kandi ushobora kuba wenda waririmba umuntu agutunguye there's a freestyle hagati ya kubona kuri kiya wayatifu show right now Yeah, it goes like this. Go sweet Angelina, girl, you're the one. You make me happy till to the night. Need your vibes in Gaho Nyonjela. From the left to Jamore right. Baby girl, Gaho Nyonjela sha. Nyene ye kuku kunda waga chilling onda. Newu na wishaka bebu zimya matala. Pick up the phone. I need your number, baby, call you every day. Pick up the phone, I go tell you that it day. Make it a wine, baby, trick me up. Yes, keep up, DJ Gauti. DJ Gauti akakanya nk'umunyamuziki wenda watubwira uburyo wenda kugira uko igihangano cyawe kugeza kigeze ku musozo bigenda gute? Ikibazo cyiza cyane. Ikihangano cyanjye kugira ngo ngikore mpaka kigeze ku musozo ni urugendo ntabwo ruba rworoshye. Means ugomba kubanza ugategura audio yawe kandi buriya biba byiza iyo uteguye audio uri gutegura na video. Kuko bihita bigufasha kugira ngo ubone content ukuntu uzayikora muri video so nkanjye rero iyo ndi gukora igihangano cyanjye ikintu cya mbere nibandaho kijya kinangora ni audio
kuko ibintu bijyanye n'amashusho byo special nanjye mfitemo my dimension uburyo nabikora ariko audio irangora ariko iyo audio yarangiye mba nizeye gusohora video ya fresh kuko nanjye nsanzwe ibyo bintu mbifiteho nosiyo. DJ Ganti mu rugo cyangwa se muri famiye cyangwa se ahantu ushobora kuturuka ubakakanya niyo image ufite kuri DJ Ganti. Okay, ni ukuvuga ngo ahantu nshobora kuba nuruka cyangwa se muri karitsiye ukuntu ubanzi urumva muri karitsiye hari ukuntu waba bakuzi guherukira umwana ashobora kuba hari n'amazina abantu babita bakira abana suyazisi ngo yandi abantu za bakadogoba ariko njyewe ntabwo igihe ndifite to ahubwo njyewe ukuntu muri karitsiye banzi now right now yeah I'm an artist nyura ku mubyeyi akavuga ati this guy namubonye kuri TV ibintu nk'ibyo urumva ni ibintu biri amazing nyine muri karitsiye kumva someone nyine just like upcoming artist man ibintu biba ari byiza cyane nyine wowe wumva ari ibintu biri proud special ko hari n'ingoma nshyashya dufite y'abana yitwa Crescence. Wenda ikindi kintu wenda umuziki wawe ubu ngubu aka kanya wumva ufite iziya ntumbero kugira ngo umuziki wawe uzatere imbere. Okay, njyewe rero intumbero yanjye cyangwa se uko numva njyewe mu muziki wanjye nazaba ameze nifuza kuba umuhanzi utanga mesaje kandi mesaje zifite ingaruka nziza kuri sosiyete. Hari mesaje mesaje zubaka mesaje zubaka njyewe ntabwo mbogamiye ntabwo ndi kuvuga ngo ni gospel cyangwa secure special message. Okay, ni Aware TV Show nizere ko DJ Ganti waranje kumubona neza ndetse waranje kumva n'ibitekerezo byiwe. Ni umwe mu bantu baririmba dance hall kuri umwe akaba ari umwe mu ba upcoming artists. Ushobora kuba umuziki wawe bawusanga hehe? Ni ukuvuga ngo mfite YouTube channel ugiyeho waza wakandikamo DJ Ganti Olivier. Aho ngaho ubona ibintu byanjye byose ariko ugiye wandikamo akadomeni kwa domeni wabona ingoma zanjye hari ingoma zigiye zitandukanye. Wenda ushobora kuba ukora umuziki bakakanya wenda umuziki wawe wumva ari iki kintu wenda ku bantu bagukurikiye muri aka kanya ni iyihe nama ushobora guhereza umuntu ufite impano y'umuziki ariko wenda ikibazo wowe ushobora kuzawutangira? Okay, inama nagira umuntu ushaka gutangira music career inama ya mbere nagucika intege ibintu byose bisaba guhozaho that's the first thing. Ikintu cya mbere nabonye buriya kwihangana mu kazi ni ikintu kintu cya mbere tu iyo uhojejeho niba uri artist ushobora kwandika indirimbo ukajya kwa producer mukarikodinga ushobora gukora uyu munsi ntibicamo ariko ejo bigacamo then ntagucika kimwe. Ikindi yindi nama nagira umuntu ushaka gutangira career music career ntabwo ari nakubwira ngo ni akazi koroshye ni akazi kagusaba ko nawe ubwawe maybe ushobora kuba udafite manager ariko iyo umwe udafite manager urumva nawe ubwawe ugomba kugira some investment ugenda ushyiramo so ikintu nshaka kumubwira ushobora kubona dukeya ariko kudukoresha neza nicyo cya mbere niba ubonye utwo dukeya ukadushyira muri music ariko ukavuga ati nta bintu byo guhomba akazi ni akazi. Muri aka kanya umuziki wa DJ Ganti wenda mu magambo make wavuga gute? Umuziki wa DJ Ganti ukuntu nawuvuga njyewe mfite umuziki wanjye uri natirere kuba njyewe already ndi umudije nzi kudija means nyine numvishije imiziki igiye itandukanye numva zose ndazivanga ntabwo ubundi especially njyewe no ku buhanzi bwanjye buriya ntabwo buri limit ushobora gukubita trap ugakubita dancehall especially kuba nkunda dancehall ntabwo bimara limit yo kuba naririmba trap drill n'izindi zose. So umuziki rero wa DJ Ganti ikintu nakubwira ko ushingiyeho cya mbere mvuga ko wenda ari nacyo ngenderaho ni ibintu nyine byizanye gutya mu maraso as talent nshituka njyewe nicaye ku ntebe mvuga ati ndi kwa producer ndi gukora ndi kumva nakora n'ibindi byinshi birenze utumenze nyine urumva ni ibintu nkunda kuri DJ Ganti umuziki ni ikintu nkunda ni akazi kandi ndanabikunda. Wenda iyo udakora dancehall ni iyihe njyana yindi wari gukora? Mfite ibintu bibiri bitandukanye
ahari ibintu abantu bambwira baba bambwira ngo ukora mfite nanjye ibintu mba numva nakora so aho ngaho nyine niho hazamo ihurizo ariko njyewe injyana njyewe buriya mba numva nakora especially nkunda afro kuko kiri senso radio ni afro ubwo afro yo hazamo afro dancehall ama byinshi cyane amafro drill amafro club urumva rero ntabwo njyenge ngira limiti mu muziki nicyo kintu navuga muri make ari freestyle kuri afro wenda kugira ngo abantu bakurikiye wayazi bishobore nawe iyo ntibajya gutaka komeni uzavuga ati wenda ibi ngibi wenda wakabragrating ibi ngibi nibyo ugomba gushyira mu imbaga ndabakubitira mfite akafro kameze neza freestyle here we go it goes like this ngo coupe le palo anko coupe le palo anko frère Jacques dormez-vous sonne les matines di dado coupe le palo anko frère Jacques yeah man this is urabona iyo ijya kuza ubwa mbere mugenzi wanjye twakoranye indirimbo twari twicaye yaje kunsura mu rugo iwacu twicara turaganira arambwira kuko already nawe ni umu artist uriya ugaragara muri iriya ndirimbo ni umuhungu wahoze yitwa Buzizi nawe yari umusitari afite indirimbo nyinshi zagiye zihitinga warazibonye yaba mwita C7 twari twicaranye turi mu cyumba turaganira turavuga se bro weekend time ni kubera iki tutakora ikintu then umunika ntange nyine numva nange turicara turavuga reka noneho dutegure noneho ikirenze ni uko haje idea y'abana kandi hari n'andi maride menshi cyane twari twarapanze menshi ariko byarangiye twebwe dufashira afro tuyishyiramo ama content y'abana menshi twagiye tunyuramo tuzanamo imikino agatambaro k'umwana w'imana karihire kirisense saye urumva nyine urumva ni games twagiye tunyuramo twebwe twasi tuvayibinga tuvuga ati reka tuzane imikino twanyuzemo turi abana kandi still n'ubu ngubu abana yabo bari muri primaire yabo bari muri gardiyani iyo mikino barayikeneye mu bantu batabizi hari amarushanwa menshi agiye atandukanye abahanzi bagenda babamo nominated ariko muri parti y'indirimbo zagenewe abana za yaba cox studio ndetse n'andi marushanwa menshi cyane haba harimo parti y'indirimbo zagiye zigenerwa abana so mvuga ko ni good idea mwagize hari n'abandi bahanzi benshi bakora indirimbo zigenewe abana nko bita peace jones yani bari mu bantu bakora indirimbo zishobora kuba zigenewe abana zifite kontenti z'abana ese iriya ndirimbo mwayikoze like commercial cyangwa se nk'indirimbo muzagurisha ku isoko cyangwa mwayikoreza ubwanyu y'indirimbo mugomba gushyira kuri platform zayo iriya ndirimbo bwa mbere ijya gukorwa ni ugusigasira amateka ni ukuvuga ngo hari ibintu byabaye ariko ntabwo dushaka ko bitakara ngo niba havutse indi generation ibyo bintu birangire tumenze rero niba ndirimbo kugira ngo tuyikore nyine twashatse gusigasira amateka y'abana turavuga abana kubera ko batafata indirimbo ku itetero ku biganiro bigiye bitandukanye barebe noneho umwana yisanzure yumva ari kuririmba ibintu urabona hari n'ibintu by'ibibazo biri kuvuka these days ngo bishegu ariko umwana wawe ntabwo yakumva kuri sense ngo avuge ngo yumvishemo ngo ibintu biramugenewe nibye nk'uko uzi kujya kuri channel ugatuninga ukareba umwana akavuga uriya mwana ari kureba igitente biramugeneye ya iriya kuri sense n'umwana ayirebye vibe yawe wabonye ko ari iy'abana so iyo ndirimbo iri kuri channel ya DJ Ganti ushobora kugenda ukareba rero ugatanga na comment ukaba wanamugira n'inama ku kijyanye n'urugendo rwe muri kariyeri ya muzika ibihe bidasanzwe muri uru rugendo rwawe watangiye ushobora kuba utari utumva
bifite inzibutso nabwo inzibutso zidasanzwe ufite mu rurimi rw'urugendo ni izihe ikintu cya mbere ntabwo nzibagirwa umunsi wa mbere njya muri studio ngiye kurikodinga audio yanjye ya mbere ntabwo byari byoroshye na gatoya kuko urabona hari igihe umuntu ametingana na challenge bwa mbere njye numvaga bwa mbere ubundi ntekereza nuvuga kujya muri studio nta bintu birenze ugerayo ukaririmba ariko iyo wamaze kwambara ziriya kuteri uri kurikodinga uhuza biti n'imirongo uri kuririmba ntabwo biba ari ibintu byoroshye so urugendo rwanjye rero icyo kintu kiri mu bintu bimwe byangoye umunsi wa mbere ibyo studio indi minsi nigeze ingora ntabwo nakubeshya ngo yarangoye ariko umunsi wa mbere nyine kuba ndi kurebana na producer mu maso muri kiriya kirahure urumva ariko udirectinga nk'ukora iki ubwo nabyo biri mu bintu byagiye muri music ariko ntabwo navuga ngo nibyo bigoye kuko hari n'ibindi byinshi ariko impamvu ibyo ngibyo mbikubwiye ni uko ari byo bintu biba bise biza hejuru y'ibindi bije ganti muri sosiyete hano hanze wenda twavuye kuri famiye wenda uburyo bagufata mu buryo bakomokamo ariko se DJ ganti wenda muri sosiyete mama ubu ngubu wenda agaragara gutse cyangwa se niye maje afitiye muri sosiyete arimo ikintu cya mbere DJ ganti wamubonaho wenda ntabwo navuga ngo ni umwihariko ariko ikintu cya mbere abantu bakunda kumbwira buriya njye nahita nkubwira ibyo abantu bambwira abantu bakunda kumbwira ngo ndi umuntu uri sociable ngerageza guciringa n'umuntu cyangwa kuganira n'umuntu wese duhuye bwa mbere nitaye ngo uyu muntu ngo ninde kandi nkamusubiza ibintu runaka wayimusubiza njyewe ikindi kintu nakivugaho ntabwo bijya bingora kugira relationship n'umuntu kuko ngiye ndi umuntu ngiye nkunda kubanza tu ahita abanza relationship ntabwo ikigorana ni ukuvuga muri make ni social ngiye ndi social ntabwo ndandi social ikindi kintu nakubwira kuri DJ ganti ni umuntu yaho undi ahantu hari abantu benshi nyine nta kintu mvuga nyine mba ndangwa n'icyo utuje ariko ushaka bisa n'ukurangwa ku bandi akari awe ya tv show ukomeje gukurikira umutumirwa na DJ ganti yinjira bodingi turi kuganira ku muziki we tukaganira ku rugendo rwiwe rwa muzika ndetse ukagenda aduhereza na freestyle cyangwa se akaduhereza injyaburo kuri muzika yiwe aho imaze kugira ubungubu niyo mpamvu muri aka kanya mfite biti hano urambara kute ben duheza freestyle unakurikiye awe ya tv show right now I'm a young and local, this is in my swaggy. When the family just can put up on my mind, it's me and you, we're gonna make a prison title D. It's me and you, we're gonna make a rise and shine. I'm a young and local, this is how I do it. Uko benshi muri bo mbaza loki bakagira ngo ni imihari kandi ringi simbitaye ho mbafate n'imirenge iyo uri muto muri makeya umenye ibyawe hari ibyo bavuga ngo umwemere utunga gutunga tunda njye ni muto ndimo ndahiga ndimo ndacanganya igihe uriho igihe gito nuko ujya udeshuka subireho tubuyobe nabwo no guhinduka manike iby'iyi minsi ntabwo panika ubuyobe n'ibindi byinshi mbona bitancuka ndenga ni nyinshi byabwo ni byinshi mbona bizasa I'm a young and local, this is in my swaggy. When did it come, it just put up on my mind. It's me and you, we're gonna make a present title day. It's me and you, we're gonna make a rise and shine. I'm a young and local, this is in my swaggy. When did it come, it just put up on my mind. It's me and you, we're gonna make a present title day. It's me and you, we're gonna make a rise and shine. DJ Ganti iyi ndirimbo wayita gute bro it's young and dope young and dope bishatse kuvuga iki ndi mutoya kandi meze fresh meze neza mutoya kandi meze neza indirimbo niyo yiyandikiye I'm the owner of this jose ese ubundi ni iki kintu kikugora wenda mu kwandika umuziki wawe melody creating melodies gukora melodi ni ikintu nyine binsaba time ariko iyo namaze kuyibona ntabwo ingoma ingora kuyikora ariko iyo nabonye melodi nta kindi cyangwa kabisa ikindi kintu nakubaza mu muziki wa hano mu rwanda ni indi muntu wenda ushobora kuba ukomoraho motivasiyo ku kijyanye na muzika yawe hano mu rwanda ntabwo ndi bujye mu bintu byinshi ariko ntabwo mfite umuntu ukomoraho muzika cyane
ariko hari origent barahari nagomba yowe ariko nagwa mu Rwanda ariho ni referring cyane ninde we referring none no sasa straight to the point genuine referring mundi njyana za Jamaica cyane that's why naje no muri tension hari abantu ngenda nemera bitwa ba Signal ba Damaco especially tukagaruka no muri Niger wenda na muntu bita Patolanking hari indirimbo muri abo bana ba Damaco Conscience era bo ba Patolanking hari indirimbo imwe muzashobora kuzidena ko da freestyle zirahari okay here we go okay and abahigihe nago mwanya k'ingoma se cyangwa ngemba hiyo iyo yose umva wisanzuye mu kuba it goes like this go girl I want a different way girl I want a different way girl I want a different way girl I want a different make it to the one to the different ways and then one another different ways yeah man you need a different yeah ariko impamvu isa nyigukubitira nuko nyikunda ariko nago nyifrowing ibintu byinshi bayita so different from bea Patolanking umwe mu bahanzi bo muri Nigeria bakomeye cyane muri injyana dance hall ni ibintu byiza cyane kuba wenda uri mu bantu bakora dance hall hano mu Rwanda n'injyana navuga ko kuri ubu ngubu ifite umubare uri mu njyana zifite umubare w'abantu bakeya bayikora hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko se nkavuga ngo kugira ngo ukore music hari uburyo wenda uri supportive cyangwa se ufite abantu bagufasha kugira music wayikore njyewe bwanjye njyewe music career ndifasha ijana ku ijana kuko red ubu ntabwo ndagira abasapota ama audio yanjye agera muri angahe imaze gukora ni kuvuga narifashije ama video nakoze nayo narifashije so nago bingora cyane kuko nanjye nsanzwe nkora muri production rumba mu DJ especially I'm a graphic designer fite n'ibindi bintu nyine ndi muri field nago rero nago ndatangira gutekereza ko nakenera abantu benshi nanjye ndashaka kugira ngo manze ndebe ko hari intambwe natera kugira ngo n'umuntu uzamfasha azabona ahantu ahera ni ikintu cyiza cyane ariko nkavuga ngo ese wenda hari uburyo umuntu akora mu music ariko wenda akaba ayikora afite intego so bavuze ko intego yari message ariko se urumva ushobora kuzagira business uburyo wenda yaba ari ikintu kizakwinjiriza urumva ijana ku ijana ikintu cya mbere music njyewe ngikora ntabwo nakubeshya ni money turi gukora amafaranga ahangaha nta bintu byinshi ahangaha rero muri music njyewe ukuntu mbifata impamvu nahoze mvuga ngo utsi message ni ugukora amafaranga ariko nawe ukagira ikintu uhereza sosiyete kuko buriya abantu bose bagiye bafite ikintu bagiye bakora hano muri music ibintu byinshi bya mbere byabo bagiye bakora bagiye batanga ama message wenda nubwo bayatanga bagitangira bamara kugeramo hagati ntibakomeze kuyatanga ariko abagiye bagira aho bagera bafite message bagiye batanga zikagira impact zitanga ya ubwo nanjye ni amafaranga ariko na message on top ni tugira segment yo kuba twagira ibibazo tubaza no kubaza ngo iyo batangiye gukama babyita gute iyo batangiye gukama amata babyita gutangira gukama gutangira gukama babyita ndabizi gusa ariko nyine tanye man I forgot ariko nyine tuna ni gerageza ya yo batangira gutangira babyita kwinikiza izi twinikiza cyose cya kabiri aho babika amata urahaze aho babika amata mu cyansi aho babayatirika ikibazo kirakomeye bro cyose cya gatatu cya nyuma minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ninde minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ni ntabwo nkunda kumenya ibintu bijyanye na politiki cyane ariko wenda ushobora kuba umuyobozi wenda ugerageza izina hari ukuntu amazina kubera ko bakunda guhinduka hari ukuntu ubuzi actually
icyo kibazo nacyo kira kubera ko ngiye nagomba kwita sinabwo kuno wabugira Tad man, you taste ikintu buriya kugira ngo uzagikurure mu mutwe sinakubeshya. Okay, ni Aware TV show, nje nizwa Plati, I'm the host of this show. Ni Aware TV show, ni mutara kura subscribe, this is your time, kura subscribe, kore, comment and share. Kubiganiro byose tugenda dukora buri munsi, dufite impano nshya, dufite byinshi tugomba kukugezaho, tukaganira ku rugendo rwa muzika, ndetse no ku rugendo rw'impano yose dufite hano. Kandi dufite DJ Ganti in the building, twaganiye ku rugendo rwiwe, yadusangije kuri imwe ya muzika yiwe, ushobora kuba the platform okay my platform shobora kujya ku visiting my IG account yitwa Olivier Ganti cyangwa se DJ Ganti 23 fite TV ariko iro official ni DJ Ganti 23 cyangwa ukajoining Facebook account yanjye yitwa Olivier Tiger wajya kuri go hasigaye yo bita YouTube channel ho wasanga my music nitwa DJ Ganti Olivier ariho ibikorwa byanjye ngenda ngora bitandukanye ariho wabisanga so reka mvuge ngo mu ijambo rimwe reka ngushimire cyane ku mwanya waduhaye nanjye mu ijambo rimwe ndagira ngo nshimire Aware TV ni igikorwa cyiza kuba mugerageza ku developing talents especially upcoming talents nyine urumva ko ni ikintu kiri deep it's a good idea especially njyewe mu upcoming artist nyine ni ikintu kiba cyagufasha kandi kikagutumbagiza kuko ikintu kibora hano muri industry yo mu Rwanda bona harabura ikintu nakwita nka professionalism mu bintu ku buryo every field bifite umuntu nyine uri fit niba ari na field ya upcoming nayo ikaba uri fit ku buryo ikora nibyo nyeka ko abandi baturusha. Okay, that's great. Nge nitwa Plati, nizere ko twabanye neza cyane. Tuzabona kuri next episode. Kora subscribe, comment and share any Aware TV show. Here we go.